uriya mukecuru ungana kuriya uretse ko abeshya ngo afite imyaka 17 ngute nje mimina mubeshya ngo genda ngo uvuge gutya naraguhamagaye ariko naranagusobanuriye ntukagisubize ibintu nyuma se njewe niba narakohereje umuntu kugira ngo mukoreshe ikiganiro ngize nkubwira ko ari pranka ndabizi se ntabwo ambwiye ko ari pranka ambwiye ko ari ibyanjye none ugende kuri comment z'abantu nawe ubwa ukubitekereza wumva ari ibyanyabyo niba umbwiye inkuru yawe ukambwira uti ngiye ubuzima bwanjye bumeze gutya n'ubuzima bwawe bushyize hanze ntabwo ari ubuzima bwanjye ngomba kugufasha kugira ngo ubonese ahubwo ikibazo mfite ubu none ntanikimwe kugira ngo ajye kwifata sarire ndimba tabwo mu bigaragara nyuma yo kubona ibiganiro yakoze asaba imbabazi mu by'ukuri ntago wafata umuntu utari umubyeyi wawe ngo mwite umubyeyi wawe nta yindi gahunda ufite inyuma y'ibyo ngibyo yambwiye ko akeneye kubonana na ndimbati gusa niyo yamubona gusa agahita yipfira none niba akeneye kubona ndimbati gusa naramubwiye se ukeneye ko akurihira amashuri ati wapi sha ndimbati mbabarire pe ntabwo bino bintu nari mbizi kuko iyo nza kubimenya kuriya mukobwa afite n'umutima mubi kwanza njye uriya mukobwa nari namukunze numva mbese nkeneye ko abona papa we birampangayikisha numva mbese kuko nawe uburyo wamubonye bwa mbere kwanza nawe nzi ko wagize emosiyo ntabwo zabuze pe cyo nabwira ndimbati nambwira ati ambabariye kuko numvise amakuru y'ubugoryi kuma n'ibintu byo kuzamukira ku bantu ugafata umuntu ukireba ngo mfite inyinya ngo na juna arayifite ngo nimvuga ko ari papa ngo cyangwa ari musaza wanjye biragira agaciro barababeshye uravuga umuntu ngo ni papa ukenere kumubona ejo usanga bigukoze wangiza ujye gupfukama mu bantu utibitabapfu utibimyira ngo ngenge urumva ngo ni pranka ngo nakoze uraza gukora pranka ukanyura kwa mimukaza kuneza ibibazo ngo ahubwo ubutaha n'umutumira mu kiganiro rekano ngembahereze ikaze bakunzi ba Stream Jesus TV nanjye mbasuza mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese ubu ngubu ngarukanye n'uwabita mimi nyawe ni umukobwa abantu benshi bari bamaze iminsi baramubuze yari yarazimye muri make tugarutse mvuye mu nzu uravuze ngo mvuye mu nzu wari warazimye niko mvuze mbese muri make usimbuye Yesu urantaruye oya nese umuntu wazimye ntabwo wazimiye ni ukuzima kuzima kwa kuntu umuntu abana bamuzi narazimye se ndi oda pasi se pasi none uheruka kumwumva iyo uvuze ngo abantu barazimye yagiye mu yindi mishinga afite ibindi bintu ari gukora nanjye rero nari mfite ibyo ndi gukora ariko ko ari biki rero irakureba se aha bakiremo nk'aragowe none se bimeze bite mimi mu mishinga nakoze se ntabwo ubona ko no kwisukisha birimo cyane nubwo uri kumbona niko kubona umeze neza cyane ubanza amaso yawe yaje mibirori rori umunsi yashize rero ugeza gutyo burabuze tukubura irengero aha nyuma yo kubura irengero sinzi ukuntu byari byagenze ubundi wari waragiye nari naragiye Dubai waragiye Dubai gukora iki kwigurisha harya barigurisha oya oya waragiye Dubai gukora iki naragiye kurangura utuntu muri ka gashop kanjye nawe muri ka gashop kawe mimi tugiye kuganira ariko nago ndi ari ikintu nari bubure kukubaza mimi twakoranye ikiganiro sibyo dukora turi gukorana ikiganiro mu minsi yashize mu gihe wabita mimi yari arimo arashinjwa guhimba gukora icyo bita pranka gufata umukobwa w'abandi wibera mu kazi ko mu rugo akamubwira ati wa mukobwa we ndabona usanga ndimbati ndifuza ko wakora ibiganiro ukazajya ubeshya abantu ko uri umwana wa ndimbati nyuma yo gukurwaho diredi waje kuba umusazi bitewe n'izuba ryinshi niko turi kuvuga ariko dukurikije uko abantu bavuze ni bande babivuze abantu muri kome bande nyine wavugamo umwe ahubwo se mima arashinzwa nta n'isoni ahubwo se kuko yari wavuye mu munyamakuru ukajya muri ribus ahubwo se urabyemera cyangwa urabihakana ndabanza nakubaza ahubwo urabyemera cyangwa urabihakana icyo mubaza gusa ubu nonaha ntabwo ndi buhite nkusubiza kuko iyo ubajije umuntu uranategereza ndakubwiye ngo wakuyeho diredi izuba ari kubanye ryinshi birangira ubaye n'umusazi njyewe ndabyemera uriya mukecuru ungana kuriya uretse ko abeshya ngo afite imyaka 17 ngute nge mimina mubeshya ngo genda ngo uvuge gutya ntabwo ibyo tubizi ntabwo ibyo tubizi cyangwa mugamije none se reka nkubaze
ajya kuza mu biganiro byawe nazanye nawe ntago mbiza ariko ni wamwohereje naraguhamagaye ariko naranagusobanuriye nuko gisubiza ibintu inyuma se njyewe niba narakohereje umuntu akubwira ngo mukoreshe ikiganiro ngize nkubwira ko ari prank ndabizi se ntago wambwiye ko ari prank wambwiye ko ari ibyanjye none ugendeye kuri comment z'abantu nawe ubwawe kubitekereza wumva ari ibyanjye byo ndibyo nago mbizi nago nshinzwe kujajinga ngo ni ibyanjye byo cyangwa si ibyanjye byo nange rero ntago nshinzwe kujajinga abantu niba umbwiye inkuru yawe ukambwira uti ngiye ubuzima bwanjye bumeze gutya ni ubuzima bwawe bushyize hanze ntago ari ubuzima bwanjye ngomba kugufasha kugira ngo ubone so ahubwo ikibazo mfite ubu none aha ni kimwe uburyo uriya mukobwa niba zarabaye ijana niba zararenzeho zikaba igihumbi ubwo nanjye ubwo nicyo kintu mba nibaza muri make kugira ngo ajye kwifata sarire ndimbata ahubwo mu bigaragara nyuma yo kubona ibiganiro yakoze asaba imbabazi mu by'ukuri ntago wafata umuntu utari umubyeyi wawe ngo umwite umubyeyi wawe nta yindi gahunda ufite inyuma y'ibyo ngibyo kandi noneho njye mu kiganiro namukoresheje sirimu jiza yambwiye ko akeneye kubonana na ndimbati gusa niyo yamubona gusa agahita yipfira none niba akeneye kubona ndimbati gusa naramubwiye se ukeneye ko akurihira amashuri ati wapi mu bigaragara tureke ndumva tuyisutunatandukira twigendere ku bindi bintu niba yaranababwiye ko mbiri inyuma ni ukuri arambeshyera ahubwo ni ukuri wenda ikintu navuga ndimbata mbabarire pe ntabwo bino bintu nari mbizi kuko iyo nza kubimenya nari kumugira inama nkamubwira nti basi aho kugira ngo umwite papa mubwire ko namukunda koko kuko ntabwo wakwita umuntu usa utamukunda nkamenya ko yamukunze yabura uko amugeraho akamwita papa nari kumubwira nti vugisha ukuri uvuge ko umukunda kubera ko umuntu asa byibura ariko umukobwa yanyihishemo akora ibintu atambwiye nanjye mufasha kubigeraho ndaguhamagara nk'umuntu nisangamo nawe uramufasha umukorera ikiganiro koko ariko uriya mukobwa afite n'umutima mubi kwanza njyewe uriya mukobwa nari namukunze numva mbese nkeneye ko abona papa we birampangayikisha numva mbese kuko nawe uburyo wamubonye bwa mbere kwanza nawe nzi ko wagize emosiyo ntabwo zabuze pe cyo nabwira ndimbati nabwo ati ambabarire kuko numvise amakuru y'ubugoryi by'ibihuha nanjye nkamushyigikira kuko erega imana yaduhishe byinshi ntabwo yigeze itwereka mu mutima indani w'abantu twe turebe munsi y'abantu bafite ku maso gusa gusa uriya mukobwa yarampemukiye n'ibintu aba byiza ahubwo nawe azanansaba imbabazi kuko urumva yanteranyije n'abantu ari wowe uravuga uti mimi ku cyo mpamagaye umuntu uzi kubeshya buriya ndimbati nawe aravuga ati mimi nawe yarampemukiye yaramvuze kandi mu kuri nanjye navugaga ibintu nzi ko ari ukuri avugishwa uravuga ati si byo kuko mpana ibintu byo kuzamukira ku bantu ugafata umuntu ukireba ngo mfite inyinya ngo na juna arayifite ngo nimvuga ko ari papa ngo cyangwa ari musaza wanjye biragira agaciro barababeshye n'ubundi DNA nicyo ziberewe uravuga umuntu ngo ni papa ukenere kumubona ejo usanga bigukoze wangiza ujye gupfukama mu bantu uti bitabapfu uti bimyira ngo ngenge urumva ngo ni prank ngo nakoze uraza gukora prank ukanyura kwa mimi ukaza kuneza ibibazo ngo nk'ibiganiro ejo bundi nabonye ukoresha uriya ngo ni jemuve yihaye ndimbati avuga ubusa ariko siri muri jiza reka nkubwire muri ino minsi nawe uri kugenda uciririka jemuve ngo jemuve muri ino minsi nawe uri kugenda uciririka gute kandi gutuza n'abantu bavuga ubusa badafite amagambo mazima yo kuvuga mbese byagenze bitunguwe noneho ngebure ni uko urugendo ntungura pe gute kandi niba ngo yitwa ngo rutagengwa si nkikeneye no kumenya ibizina bye kubera ko ibintu avuga uba wumvasha ni ibintu bitaboroshe ni ukuri ko imana yo mu ijuru ahubwo ubutaha n'umutumira mu kiganiro uzabanza urebe niba yaniboroshe aka ni agasuzugura ku muntu ntabwo ari agasuzugura mwana yarakosheje ako reka nkubwire hari ibintu umuntu avuga ukabura buryo ki wabivugamo uburyo bavuga ngo umuntu ntabwo yiborosa none ariya amagambo yavuze wumvise ameshe kuri dumba wowe dumba ni umusirimu banza umurebe akifata akaza n'imipira ya kera mbere ya jenoside akaza kuvuga umuntu ngo ngewe ngo dumba ngo amafaranga yakoreshaga nanjye uriya mugabo ubukire afite ni ubuhe yari yakora umusatsi neza nka Ndahiro Valensi papi byibura ubona umusatsi uranyerera uvuga uti byibura kuko uyu mugabo aragaragara nk'ufite amafaranga neza bikuryaho iki bwo ubundi bikuryaho iki bikwabaza iki mpamvu biriya bintu bimbabaza ni uko nzi ukuri uriya mugabo yabaswe n'ubusambanyi mu mutima we ndabikubwira ubizwi ute se ndakubwira impamvu yaraguterese
nago ngiye ari kunereta ko nago nari kumuho ikindi cyakabiri uriya mugabo yibasiye mu bintu byo kwita manager w'abantu yego agenda abeshya abantu akigira manager ahubwo agenda kuri Dumba kuko Dumba yibatse izina mu mitima y'abakobwa twese tumwemera tunamukunda kandi tumwuba Dumba mbere ya byose yo kuvuga ibindi biganiro byose ibyagiye bikubabaza ndi ku ruhande rwawe nange narababaye yego kandi ndanagusuhuje pe yego ariko noneho Dumba ifite abakobwa managing ngira ngo urabizi ndabizi cyane harimo Fifi harimo Nadia urabizi wowe kundusha ndabizi cyane ukomazemo n'igihe wowe ibindi yego ariko se umuti parabanje amutwaye abahanze yego ntago yabatwaye ntago yabatwaye sura mukene yabatwara agiye kubakoresha ntago yabatwaye nibyo babavuga bahe ntago babivuga niko byagenze ushobora gusanga yaragushije nk'urarwabo yiwabo Acho kuba yaragiye kagurisha inkurarwabo yiwabo kubera ko yabaswe n'abadayimoni b'ubusambanye akavuga ati uriya mukobwa ndamukunze Fifi ngomba musambanye kuko Fifi nawe yatwawe n'umuziki yararebye abana nta bundi buryo yamugeraho yego aravuga ati uriya mukobwa ndamujyana muri studio ukoreshereza indirimbo ukoreshereza video ngira ngo iriya ndirimbo bitakora yego yaragiye ahataho apfa nabi apfa rushya amavara ko bakamera nka yene nayo yisekurume rwumva amujyanye muri studio bakoranye indirimbo ngira ngo waranabibonye arangisha atambitsemo iby'igitsina Fifi barashwana ntibanabyumva kimwe gute kandi baraserera n'ikimenyetso nkuhaye video y'iriya ndirimbo haraho yakozwe Fifi yagiye kubera uriya mugabo gute se none ashatse kwasambanyira kunyiriza kuri seti uriya mugabo yatangiye amwiyenzaho akora ibishoboka byose apfa nabi muri video agaragaza uburaya bukabije kugeza ubwo Fifi byamurakaje ahita ava kuri kamera arigendera hanyuma se noneho kuki ba Nadia abo bagumyemo video ikagenda neza Nadia na oxygen urumva ikibazo wowe yashakaga gusambanya gusumba abandi wari afite irari ryinshi ni Fifi aya yego yageze ubwo yemera ko bazanashyingiranwa ubwo urumva rero ibyo byo kugushyingirana ni uriya mugabo mu byukuri reka nkubwire nyine yarabivuze nibyo Skype yavuze byo na bintu na none ko we yabivuze niki nta gihamya dufite ariko arinde urivugira ubusa ku musozi kuki ubu uriya mugabo bona nta sura nziza afite icya mbere si mwiza icya kabiri arashaje byibura ntago ari mu myaka mito nk'iya Crisis arashaje bihagije mbese urebye neza wasanga yaranatandukanye n'umugore umwe cyangwa babiri batatu Dumba ni umwana ukiri muto ufite isura by the way useka efosete zikagaragara urumva umwana ufite amafaranga banzure babantu sharingira kubuntu Dumba mu bantu bose sharingira wari wumva we yatse ruswa y'igitsina none sura mugabo yatse ruswa y'igitsina bahanze none yashatse gusambanya Fifi arasara riseranga reka nkubwire ikibazo uri hano kiri niko bimeze da reka nkubwire ikibazo hano kiri urumva ikibazo ahantu kiri saho ngaho ikibazo hano kiri uriya mugabo avuga ko ngo yishyuye amafaranga akishyura abahanzi akishyura Fifi akishyura n'abandi bahanzi bose bari muri ndirimbo noneho ngo Fifi ngo nabari hari byo arumvikanye na Dumba ngo Dumba ni yamushyaringira ngo indirimbo ye none reka nkubaze Dumba yari kujya gusharinga ibintu biri mu bugoryi urumva niba icyambere Dumba urabizi ko ari manager wa Fifi mbere sibyo n'ubundi ni manager yaratuwana na sharinga bisanzwe yego Dumba nta munsi n'umwe adasharingira abantu yego icyo nicyo kintu muziho nicyo gikorwa cy'urukundo agira gusumba ibindi bintu byose niba harabonetse mu busambanyi bukabije bw'uriya mugabo w'umuvantara ntazi niyo yaturutse akajya kugurisha inkurarwabo yiwabo niba ari sekingwe cyangwa nyina ntabwo nshinzwe no kubimenya yarangiza akaza kunyegereza amafaranga abana b'abakobwa ngabangiza ahubwo bitewe n'uko na biriya bintu by'imyaka 18 byakuweho ubutane yongera gukora ubugore kibazana mufunge yego n'ukuri kw'Imana kuzura ubufaranga bubiri ukaza gutesha abantu umutwe ukaza gusenya ibyo bubatse biriya bintu njye ntago mbikunda mimi ibintu uri kuvuga nawe ntago ntekereza ko ari wowe ari nawe mwese muri kimwe gute se wori muraza ugafata umuntu w'umugabo ugashaka kumwandagaza ugashaka kugira ibyo muvugaho none niba ari umugabo nyamugabo gute atekereza gukora ubukwe n'uriya mwana w'umukobwa kuki wotareba ibyawe kuki wotareba ibyawe ukabareka we kubera icyo atareba ibyo akaza gusebya Dumba oya ariko nanone arasebya Dumba ashingiye wese n'umuvugizi wowe umurebye kuri kamera ukareba isura afite ukareba imyenda yambaye ukareba uburyo ameze ubona arusha Dumba amafaranga ku buryo yaza kumumanajingira ngo basezerana amasezerano ese Dumba ese banza bibaze ngo
Dumba amaze igihe kingana icyo managing abahanzi ku buryo yajya kumumeneramo yashiriwe byibura. None se reka nkubaze, ubundi wari umuvugizi wa Dumba, ko Dumba yicecekeye kuki ushaka kubijya mubona? Yaracecetse kubera ko yabonaga kuvugana nawe ari ukwisebya mu bantu, ahitamo guceceka. Ariko nkatwe bafana Dumba tugomba guhaguruka. Abamvu yo kudusebereza inshuti yacu ntabwo byakunda. Urabona uriya mugabo none arabikoze agamije iki? Yabikoze agamije hiti nyine ni kagatwiko kabo. Nese urabiyobewe? Ubu se atandukane na wa wundi waje avuga ngo yanyweye amaraso ngo ya Pastor Theogene? Abantu bakena hiti no mu bapfuye manye, warangiza ntutekereze kabiri. Bishaka kugeranya abantu. None se batandukaniye, yaraje asebeje Dumba afashe imitungo yayihinduye zero, avuze ko ubwo bufaranga bw'agashyamba k'inkurarwa bo iwabo bwatabaye Dumba ngo bagasinyana ayo masezerano bahuriye. Ubwo wirabye Dumba urwego ariho, ariko nujya kuvuga ibiganiro cyangwa wihangana ubanze urebe ngo ese uyu muntu ahagaze angahe mu myambarire, arasate, isura imeze ite, umusatsi umeze ute? Niyo mpamvu muri na mitsi ndi kwemera Ndahiro Valens papi, ubona ko umusatsi ukoze, niyo ubonye ku mutwe byibura uhita ubonamo amafaranga. Uwo mugabo byibura uko wamubonye n'isura y'uko wayibonye, wabonye ahuriye n'amafaranga yo kuba yaha Dumba kweri? Dumba nta mafaranga angahe wamuhanga ujye kumusinyisha amasezerano kweri? Gurumva ikibazo cyawe ari icya Skyto, kuko Skyto niwe wabivuze mbere. Cyaba ari icya Skyto, Skyto niwe wavuze ngo uriya mugabo ngo yafashe Pipira ya na Nadia bajyana muri rebe imwe. No, atuma nitugira n'icyizere mu bantu, uriya mugabo tugumya tumwizereramo, abantu nyine bakumva ko ari umuntu ufatika. Kandi ari uburaya agamije. Aha ntabwo ari uburaya yari agamije, kuko nta kimenyetso na kimwe gihari. Uriya mugabo ni indaya. Indirimbo yarasohotse, ni indaya se, hari amakuru ufite agaragaza uburaya bwe? Indirimbo yarasohotse turayumva. Ibyo wenda ni ibyanyu. Ahubwo uri kumurengera kubera ko wamukoresheje. Namukoresheje iki? Njyewe reka nkubwire, uriya mugabo njye hari n'umukobwa nzi wo muri karitsiye bajya bajyana muri loji. Uriya mugabo ni indaya pe. Cyangwa niwe umujyana? Ntabwo nkubeshya, oya, ntabwo ari njyewe. Kuko ari njye nabigira ibanga, ntabwo naza kumuvuga gutya gutya. Ariko tukiri aho ngaho, tukiri aho ngaho wabigira ibanga. Tugaruke, hari umukobwa ejo bundi, urumva? Ejo bundi wavuze ngo pasiteri ngo wamukoze ku gitsina, urumva? Ngaho hari umupasiteri ngo wamukoze ku gitsina. Reka nze mbirebe hano mpite mbikubwira, urumva? Umupasiteri ngo yamusengeye ngo wamukoze ku gitsina. Nguki? Kanze nkurebe, urahita umbwira wowe? Yereye ibyo bintu byanyu ngereka nkubwire. Ngenje kuvugira Dumba by'abapasiteri ntibirimo. Abapasiteri basengera mu bitsina nabo bameze nk'uwo mugabo ngo ribari Jemuvi. None se niba Jemuvi ajyanye umuntu muri studio kujya kunda murongore, urumva no umupasiteri yasengeye igitsina kujya kunda gisambanye nyine? Ibyo njye ntabwo ibyo twebwe twabigendaho ngo yamujyanye agamije iki, si byo? Kuko buriya hari n'igihe ugiye kumusengera mu gitsina asengera. Ikibazo kijya kiba ku bantu, si byo? Hari igihe ushaka gufasha abantu cyangwa ushaka kwikorera ibintu bitewe n'uko abantu hano hanze baba batanyurwa, bakaba batekereza ibindi bintu ko ari ibindi bugamije. Ok, dusoza rero, gira ikintu ubwira uriya mugabo Jean-Vey, gira ikintu umubwira, ndetse ariko nagiye n'icyo ubwira abakunzi bawe bari barakuze. Siri, reka nkubwire, mbere ku bakunzi, mbere kuri uriya mugabo. Hera kuri uriya mugabo. Njyewe uriya mugabo ikintu namuvugaho pe, gasopo. Gasopo kuri Dumba, kubera ko abantu bafite amafaranga ntabwo bayarata. By the way, ugiye ngo ku mbuga nkoranyambaga ngo ngiye ngo runaka ngo namuhaye amafaranga yanjye, waranyambura? Oya, kubera iki? Niba afite amafaranga atakora ibyo akora ngo ibikorwa byivugire. Njye rwose ntabwo biriya bintu nabikunze pe. N'abantu nka bariya banze umubaze ngo uje kuvuga iki bigira inzira? Kuvuga ubusa gutesha umwanya, atuma abafite ibyo bavuga batabona uko bavuga, abatwara time y'ubusa, wapi kabisa. Dumba ni umuntu wiyubatse, twese tuzi neza. Nagenda ahindure content, ashaka ibindi bintu avugaho azavuge niba akeneye kuzamuka. Ibyo namuvugira kabisa. Abakunzi banjye nababwira ngo nagarutse, maze iminsi ndwaye ntameze neza, ariko nagarutse. Murabibona ko nabaye maneke ngira ngo kubera kurwara. Wabaye akamaneke keza cyane, keza cyane. Abatipe bashatse bakivuga batambutsa, ariko ibyo ntabwo ari byo nzanye. Kuko amayerekwa nk'aya Noheli twarayahaze, ibintu bijyanye n'amayerekwa y'abapasiteri bariho ubungubu ntabwo tukiyakeneye, kuko natwe twavukiye amezi icyenda. Nta mpamvu yo kugira ngo birirwe badutuburira ngo batweretswe. Natwe Imana ijye idusanga mu nzozi, tuganirize, tubone ibyo tugomba gukora. So urakoze cyane rero. Yego, nawe wakoze kuntumira.